Harashize igihe kirekire nkaba ngarutse. Aha, umuziki wanjye nzahorana mu buzima bwanjye. Iyi ndirimbo yambere kwangiza muri studio. Afanani nka mbasuje mwese abashyigikiye amaboko hejuru, ndabakunda cyane mwese bagenzi banjye. Je ya DJ Kadogo, ababiri batatu twaje turi batatu tukiye kwa DJ kumaze ibyo babi kuko ibyo babi byose bizimana.